Abadukurikira kuri filmu zacu, ngira ngo mugiye gutangira kujya mumenyera ibintu tugenda tubagezaho, content za danger. Fashion. So ni ukuvuga ngo ibintu tugiye kujya tubakora biteye ubwoba. Umva. Kandi bimeze bite? Ewana, ni fresh. Ubwo rero bwumva gute? Ubugari ubundi buryoshye nk'ikira rero. Rangiza. Ariko kutamenya ururimi ni Aya bibi. Kagenda. Ubwo yaba ari Aho yaza uganisha. kuba ari yaza kuba ari nka Rumaga, ibintu ari guhita akubwira. Aho uganisha, ariko buri wese ahita yumva. Aho ati ni nk'amata y'Inyanza. Genda gake, genda gake. Shumira cyaze, ubayeho neza. Ubayeho neza naga. Umva. Uzi kano gasombe nk'umujene uba muri ghetto, muri cyumba kimwe. Hari umukobwa twari duturanye, uzi ukuntu yabigenzaga se? Urumva yari afite akagazi, noneho umukoboyi agahita atira imbabura nk'umuntu ubiremera kandi watuye nka hano i Nyamirambo na gato, ngo kugira ngo akunde ngo ajye agasombe. Imbabura isanzwe. Imbabura isanzwe, agahita ajya kwitira i Remera kugira ngo ateke agasombe. Ndetse ko abajama benshi ntabwo bajya baba proud yo kuba ngo barya isombe, wari ubizi? Eh. Ni ukubera iki nyine akumva ko kuvuga ko arya isombe ari ibintu bisebetse, si ubizi? Cyane kabisa. Nyine ni ukubera iki? Biriya ni ubumonga. Urumva? None isombe irasebetse? Ntabwo isebetse, ahubwo ni ubumonga. Nk'umuntu uvuga ngo ntabwo anywa igikoma, uzi agakoma sha, nubwo ntakanwa, ariko njyewe agakoma ko ntabwo nkanywa. Ngiye ku ishuri najyaga nkinywera muri doro. Eh bro, uzi igikoma cyo ku ishuri? Wisanga wanyweye nk'indobo yose, ndagasikura uwo. Noneho nko ku munsi wo gutaha, isukari yose batatetse, kubera ko muri internat isukari bayiteka bayiba. Sha, buriya abayobozi bo mu bigo by'ishuri. Eh, ku ishuri kugira ngo unywe agakoma, bagira ngo fata indobo, ukajya ukora gutya. Uhita ugabanyiriza mu yindi, ugasa nkaho ari gake. Uhita uvuze ikintu bita ikondera, shumi yanjye. Aya, nanjye igikoma ku ishuri nagomba kukinywa, kubera ko saa sita wasanga akawunga ari nkeya. Sha, njyewe nagize amahirwe, segonderi yose nayize niyarurira. Nta muntu wigeze anyarurira, kuko ni gute umuntu amenya ingano y'ibiryo rye? Wari uri muri komite se? Oya. Nyine naharaniraga kuba nta muntu ushobora kunyarurira. Nyine mbabura umbwiza ukuri, kugira ngo umuntu amenye ingano y'ibiryo urya, bro, bakugenere gute se? Hari ikibazo nawe bitewe n'icy'umunyeshuri warura. Ikibazo kiba ari icya jera. Noneho Reka, hari umujera i Nyamagabe. Shaka, uzi ko buriya umujera ushobora kubangamira bikagera n'aho bava mu ishuri? Yariye minerval yanjye, avuga ko ntayishuye. Bro, ibihembwe 2. Man, ndahangayika, nkirukanwa. Mu kigo cyose niwe baba baboneranye? Hmm? Oya. Ukuntu byagenze, hari uburyo amafaranga aza mu buryo nyine busa nkaho butari kiriya mukuntu, noneho we agahita abifatira. Navuye ku kigo njya ku kindi. Noneho njyewe ntabwo ari ukukubesha, hari igihe hari, urazi, hari imishinga nyine iba yishyurira abanyeshuri. Nyine icyo gihe nari nishyuwe n'umushinga kandi Wasetamurwa. Aya, ariko yose aba ari imishinga, mwana. Noneho umukoboyi, urumva icyo gihe iyo bamaze kwishyura minerval, bishyura minerval tutaratangira ishuri. Ubwo ikigo nari nagihinduye, ni niho bari bishyuye. Ariko ibyo ni ibintu bisanzwe bibaho, ahubwo ikintu gihita kiba, bahita bataransifera amafaranga. Icyo cyabaye, umukobwa yaravuga ati: "Aya ngaya ntayamize." Ndayatsindira. Ewana, niko bimeze. Aranzengereza, shumi yanjye, yaranzengereje, numva n'ishuri narireka. Biza kukuviramo kurireka se? Oya. Niho waricikirije? Nari nzi ko ari kuri buvuge. Nzi ko ari kuri buvuge. Oya, narakomeje. Urumva ntabwo duturuka mu miryango ikennye cyane. Oncle rero se abimfashamo. Ndamushimira, oncle yaramfashije ahita abikavaringa. Nshaka ubundi nari ndivuyemo ndagaswa. Waje kurivamo bigenze bite se? Oya, ishuri narayirangije. Ishuri narayirangije we. Wize Nimero ibiki? ya master se. Wize ibiki? Ubwubatsi? Yewe, nize Photoshop na Premiere Pro. Yaze akantu kigeze kumbaho nkiri umunyeshuri. Kandi njye niga mu wa mbere, nkigera mu kigo, nasanze ikire ari ikibazo. Ikigo ari ikibazo? Kire noneho bankubita kuri table y'abahungu 10. Mwana, inzara yarandashe, ariko nahise mfata umwanzuro w'uko Uzajya unywa agakoma. nzajya nywa agakoma, noneho bose nkahita mbogereza amasahani, urumva, kugira ngo ujye niyarurira. Iyo système rero yo kwiyarurira, ase wowe byagenze gute kugira ngo ujye wiyarurira? Njyewe Wozaga amasahani. Ngiye kugira ngo niyarurire. Urumva, nka tronc commun ho naragiye masanga babamenye. Bamenya. Bamenya ku kigo kimwe, noneho nkabona abakobwa ko yiga mu wa gatatu, niga mu wa mbere. Nkabona abakobwa nyine bo bariyarurira, nta ribi n'ibiki byose, nibo bamenye, nsanga ni gestionnaire. Mpita mwinjije. Buriya ntankubise ibikonje byinshi. Reka reka, nese ko ujya uvuga ngo nawe ngo waramutamitse. Nari umupeti, ariko ari umuntu w'umugabo. Mugeze hanze se mwisanga hari ukuntu umukobwa yagutsikamira ku ishuri, mugeze hanze ugasanga nyine mukisanga ni wowe ufite wenda amafaranga, ni wowe ufite imibereho? Njye ukuntu byagenze, nagezeyo nyine nkiri umupeti, bo biga mu wa gatatu, urumva tuba dutinya abantu bo mu wa gatatu, ariko noneho Ano kubareba. mbajyamo ari umupeti w'inshuti yanjye biganaga, bitega Jadro Pacifique, asigaye aba mu Buganda ubu ngubu. Akajya nyine bamenyereza, bamenya niba panga ari nyine lisite y'ahantu nyine abantu baza kuza kurira, sibyo? Baragenda, noneho twari turi twiga turi mbari 56. Mu kigo? Mu kigo, muri classe imwe. Mu wa mbere nyine. 56. Mwari benshi. Mpita ncunga noneho ngewe. Aho ibyana byo mu wa mbere bitewe n'iseseme. Bamenye aracunga ya table y'abantu batandatu, aba ariyo anyiterekeramo. Ariko sha, wize kera table zikicaraho abantu batandatu. Oya nyine, table y'abantu batandatu, ya table iriho abantu batandatu. Urumva abandi bari 10 10. Abandi ari 10. Hari ukuntu bapanga table, noneho table ya nyuma ugasanga nyine umubare ntiwuzuye, ahita agukubitaho. Ngahita nyikubita kuri table y'abantu batandatu. Ayo mahirwe ntabwo nigeze nyagira, nicyo kintu cyambabaje muri internat, kwicara kuri table y'abantu Kuri iyo batuzuye. table noneho, umunsi batetse akawunga, Hanariraga abakobwa bagera muri bane. Nabaga afite akabasi umwe. Gusa abakobwa Umwe. ntabwo wagira isoni z'uko abakobwa uzajya kumutereta kuri bone mwe bigakomera. Ni ukuvuga ngo icyo gihe nanjye nahitaga nkiretinga nyine utujama twanjye ko twagendanaga icyo gihe, ngahita mvuga ati: "Uno munsi nta muntu waje, muze kuza mbatemo." Ubwo nawe wabikoraga nyine abakobwa batareba? Wagize icyakoze yaho ukuntu asanga nk'abakosha. Reka mbwize ukuri, abantu abayobozi bo muri komite nge bari baranzonze ngo gestionnaire, ngo dedoro, noneho byose wasanga ari bya maneko shana bya doyen. Njye nigeze kwishuriza amandazi mu kigo cy'ishuri, muri doro kantine barayifunga, umukoboyi shaho umugestionnaire ajya kundega nakaneza animateur, ariko animateur aje asanga imari yuzuye amandazi, ariko kuyacuruza ntawe uhari. Ku nyine ikirego nyine ntabwo cyari Ntabwo cyumvikana. byari bifite ishingiro. Aho nacikiye Akandi kabisa. gakoryo kabayeho ngewe niga segondere, nuko umukobwa yari yipondeye voka, ukumva, ashyiramo n'iki, ashyiramo n'udushyimbo, biba bisa neza byahatari, binaryoshye mu buryo bukomeye cyane. Noneho Voka n'udushimbo. Habagaho iboro ngo bijya guterana amapafu. Gutera Undi mukobwa yabaraje ngo aje kumutera ipafu ye, ngo ni ukugutera peti, araza atera. Ipafu, bro, hari abakobwa bateraga ipafu nini cyane. Umukobwa ateramo gutya ipafu, wa mukobwa wari wipondeye nyine utwo tuboro abagize umujinya, ahita amufata gutya, ati: "Subizamo." Amukungutisha gutya, asubizamo, ahita namurigatira intoki tu byatanga. Nahita ndira dagasi, leta njya kwirera. Bro, yaramurigatiye intoki. Ikibazo nawe ubunazi bwabayeho nk'ubwo mu kigo cy'ishuri. Ishumi yanjye, aho cy'ishuri uba ugomba kubukanura abantu ureba kure kabisa. Hari nk'ukuntu animateur yafata nk'abanyeshuri batorotse, ewana akabafata kabisa. Noneho njye hano nigaga, noneho iyo mikoro yawe iri kwaka, iri kwaka, ngende kubibona hariya. Yazimye. Yazimye. Reka tuyishyire mo hano hagati. Ndongera cyane aho. Okay. Ndongera cyane iriho. Noneho ugasanga animateur yagomba kujyana abanyeshuri nyine yafashe kwa master, ntabwo yari yemerewe kwirukana, atajya mu rubanza. Wowe nagufashe, nagufatiye mu kabande uri kumwe na runaka muhetse igikapu. Hari umukobwa rero w'umurara, ati: "Njyewe ntabwo nigeze mpura nawe, nta nubwo nanakunda." Ewa, umukobwa yakiye akana animateur kandi bahuye birukankanye, yamuteye imijugujugu byose, agataka. Noneho animateur agataka kwa master: "Namubonye, namwiboneye, ni uyu nguyu, yitwa gutya, yari yambaye gutya." Ati: "Ntabwo wambonye, hari ifoto ufite?" Ati: "Niyo foto ntabwo yaba ari iye." Ewa, umukoboyi kabisa, ugasanga man umujama yari yanatorotse, ariko animateur bakamugira umusazi. Animateur ni animateur w'isumba ahantu bita Nyamagabe ku Gikongoro. Shayani agahinda kabisa. Aracyariho se? Aracyariho, aracyariho, ariko uwo animateur nawe twari turi ishumi, ariko umunsi afata nacuruje amandazi nawe yahise antanga. Ariko hanze y'animateur atanze umunyeshuri agashahara. Ku kigo cyanyuze ntago habagaho kariya ko kafata ku mavuta. Kariya katsi. Byihorere. Ariko ko ntabwo kabaga ku Gikongoro. Hari ahantu nize kakaba ariko gusa. Agana? I Butare. Muri officiel se? I Butare hirya muri za Byumba uzahumva. Iyo ugeze mu mujyi utega moto, twategaga moto y'icyatanu kandi hari za 2018, ubu ngubu ni nka 500 ngira ngo moto. Ewana kabaga kahari, hari abahungu b'Abagande, Abarundi, Abanyarwanda. Bari n'umuzigo. Bari n'umuzigo, bro. Cyaza Imana yarantambukije, ntabwo nigeze ngafata. Yes, Banyarwanda, Banyarwandakazi, ngira ngo mwabibonye, twarimo turihutira agasosi, tunirira n'ubugari, ariko nanone twibukiranya kuri za story za kera, story za zamani. Nawe uze kuza kudusigira story yawe muri comment, ubundi dukomeze twibanire tano kwa tano. Ni harya cano bayita ngo iki, mwana? Aha kubabwira ko ndi director, ebeza ikiganiro cyose ni unwi. Bamwita director Kenny, ni umwe mu badirector beza cyane. Nawe araza kuza gusiga nimero ye muri description, maze muze kuza kumuvugisha. Akunda n'abana b'abakobwa beza, ngo nimba uri mwiza uze kuza kumwandikira. Iyi ni Zacu Films, gahunda ni ya yindi rero, tugiye kujya tubagezaho ibintu byinshi cyane, content nyinshi cyane, twongera tubabwira tuti nakagaruka.